Mbana nibiraya hano n'imiti ntibayifata ko agashinzu igiye nakuburije kuvugana n'abasore b'inyamirambo nago ujya wumva rega mukuru wanje nukarenganya abasore b'inyamirambo rega natwe nago tuba tworoshye Komeze witwaririke dore abahungu b'inyamirambo n'abago ashobora kukwereka uburyo afite etage nana kamambiri yo kwambara ajya n'umwenda yambaye yawutiye bagenzi abasore b'inyamirambo ugomba kubitonde umbabare n'ukuri komeze wirinde uwo mucyaro we ajya kukushaka yakuguriye n'iyo nzu ariko umuhungu w'inyamirambo nta ni kamambiri yo kwambara azakugurira ugomba kuzabirinda ibyo murumuna wanjye ega mukuru wanjye nanjye nditonde Kwitonda pia na vitu mingi zamba. Ugomba kwitonda rwose ukirinda abasore bo mu mujyi ntabwo ari abantu beza bo kwituhubukira tukazagushyingira tukagukosha. Nakomeza umese ndebe udufaranga nze mwitumira amakara. Yazane hari hirya kwa Karoli niho bayagira batanga menshi. Nurutsara hirya numva muhumura numva muhumura numva muhumura kumbi yari wowe asha cyakoze numva gumuhumura w'umukobwa none turahuye koko pe witwa nde se rwose ndashaka kubimenya izina ryawe umfashije pe ukamfasha warembyira ugarutse kunsuhuza kumbwira izina ryawe ni ikibazo ryimbwire okay njye nitwa Solange none iryo ryo naraye ndi rose iryo ryo nanari rose urumva ubundi iryo zina akufite akazi na keza soso ufite izina ryiza izina naraye ndose none koko mpuye naryo hacyakoze suhuza neza Wanse hojes. Oya nago mbishaka. Nago bishaka. Ese basi kumeze nk'umuntu uri kwihuta. Basi nibure kwihuta maka nimero kawo. Bindi turaza kubivugana kuri phone. Ah, mukuru wanjye yambwiye ko abasore b'inyamirambo atari shyashyara. Nzimuhera. Reka nzimuhe wana. Mandaya. Umva. Niha handi hawe. Urgenje njewe. Nago. Bege cyana we. Nje ubusa zirabure nazihusha rekareka ntago ngiye kiri cyana kimeze kuri yange nakirika n'ubundi ni hahandi
nje nkakumureka se reka reka ntago nakuheza sinaguhiriza mwana urumva nje umwana w'ijyose reka reka uzabaze n'inyoni sinakwe Ni byiza nyine tu. Meze neza. Koko se nibyo. Nanye ndaje ariko tunyine ni ibintu byo mwibanga nangiye gucika mukuru wanje mba nanye ndaje kuva cyaje twahura nago nengeze ngira amahoro tu kanze ingiye kuza reka reka Ubwo mukuru wanjye yambuje kuvugana n'abahungu b'inyamirambo. Niko abahungu basaba ari babi. Yesa nakunda. Shaka nzagende njye kumusura. Ndemera mucike pe. Uyu mugabo ashaka kubasamba. Surprise, motherfucker. Gashkingi. Suranje agiye hera asiko burayo ntamwumvaga kuri telefone Suranje asigaye yarananiye kano kanya koko Suranje kanze mwoge runono ndeba hagi burabe natangiye kwigira indaya iki gihe no mandaya kishi byose n'uyu nguyu ni ayivi ni are you sure Emmanuel ni miti ntibayifata Yesu Mana y'ikinejo Imana irareba ikabona urukundo ikarwerekeza hanyarwo Pe Semva umubeshye Prize motherfucker Uvuze ngo Ko agashinzi igiye nakuburije kuvugana n'abasore b'inyamirambo nago ujya wumva Yega mukuru wanjye nukarenganya abasore b'inyamirambo Yega natwe nago tuba tworoshye Nuko mujyana abantu muri riri bungo barangiza babafashe ku ngufu buretse urambona ndagukubita mitemwohereza mu cyaro ngo hene n'iti cyutahe Yakurikire